umva nayibura sito newa ibintu bari hatari ndaguhanya ko we hoya ntabwo ari zo gusa ndazirya nzirye ariko kana kurubye nyinshi reka nyisubizeho uyisubiza kubera iki reka nyisubizeho uyisubiza kubera iki reka nyisubizeho uyisubiza kubera iki reka nyisubizeho reka nyisubizeho oya kumvikana genda rava ngo ndutanye gukora ndavamo kuko nibiki uzikine cyangwa utangiye ikintu nkini iki kina ngongeye kwisubizaho na ibyo suri kwibwira nawe oya reka nyisubizeho uyisubiza kubera ntabwo ikiro nuko tumara aho kugira twasubiza inyuma ibyo tusubize inyuma tuwisubiza inyuma kubera warabye nyinshi wanazira byine ushaka uyisubiza zireba se nawe ndazireba dore ngiyi oya reka nyisubize oya urayisubiza oya tuwusubize inyuma kubera utsinze urayitwara guteta usubize reka tuyisubizeho nyanyanyanyashko numva ntabwo none se oya ndayisubiza ukubera iki soba yari ukicyo cyane ntabwo ntabwo biremera umva turabibusize mu mukino kumvikana iki n'inkoni zaza batumvikana n'inkoni n'ibiwapika reka tuyisubizeho oya n'inkoni nagize amafaranga yanjye nta mpamvu umva tuyisubizeho rekeraho nigere kuza gukira muramura ikibuco muramura ikinyuze uvuze ngo iki nyine muramura uvuze ngo iki uvuze ngo iki nyine ndi kumwe nawe ko twibereye mu kazi uvuze ngo iki cyara hasi se nawe ndi kumwe nawe tambwira ko bihwaniyemo hawe koko bite byanyu je ndi kumwe nawe mare hamwe kurwana ukora iki ubundi se musiba akazi nkora mureke mbabwire dore nkawe unyatse ikote ryanyu urabona koko utari igisambo dore uyu nguyu uyu musatsi ariko ubundi we ntabwo uri igisambo uretse mu ubundi ushatse mwahinduka turi mu minsi ya nyuma urabyumva mushatse mwahinduka ukareka ibintu by'ibisambo dore nk'ubu muri Mateyo 5 waranditse ngo nimwisubireho mwisubireho dore iminsi turimo ni mibi cyane uramwe muzajya mu muriro murekeraho bivuze